Ibifata. No mu Caritas arashaka wiki? Gute? None se man, nta kantu ushaka ko tuvugana wakintu? Ngo iki? Ndashaka ko kumana umbera ijama man. Ndashaka ko unyiza radiyo, ukanyiza n'igikapu. Mfite ahantu hari ubukwe wakintu. Radiyo si yanjye man, ni iya mugabo wawe. Gusa uzi ko twajya ducira ingasi? Ihangane man, tujyanemo neza. Nubwo uri yanjye nawe ntabwo. Mbese wakintu, nzagutamo wakintu muri icyo gikwe, mfite ko kuzarasamo boro. Noneho urangiza iyo radiyo, kuko nijya uzabacuranga. None se man, niba uzarasamo boro uhereye kuri radiyo yanjye kandi wahita ucika? Oya, radiyo yawe sinzayiheraho wakintu, ahubwo nzayikuzana nkuzanye imizigo igeretse kuri radiyo wakintu. Akeka kuba umwana. Wowe sinakwizera, uri umucazi. Nizere nk'ibisanzwe man, ahubwo wowe Wapi, nawe ntabwo. Ahubwo reka nkwereke man, reka tubijyemo neza. Wowe ntizi iyo radiyo, sibyo? Unize n'icyo gikapu. Noneho mfite n'undi mutipe wanije akagodasi n'agasuti bagasamo ipantaro, nubwo yacitse ku kibuno, ariko nta Ariko man, ko mbona ukanura nk'umujura? Reba man, nafushe n'ubwanwa bwa zero fote barya ndi ndizera man. Man, sinakwizera, ariko se Man, shawu, ubundi bakiyoka kumwana. Reka nkwereke wakintu, basi reka nkwereke. Wowe nkizi, sibyo? Njye nzakuzana inoti ya 5 wakintu. Ariko man, ko numva ufite amagambo menshi, ntuzambeshye? Ntabwo nzakubeshya. Ko numva uri umucanzi? Ntabwo nkubeshya man, ahubwo wowe zana. Ariko nyine wijyana nabi. Zana man, wowe nkiza man. Ese twandikiranira? Oya, nta nyandiko man. Ariko wa mugabo aguye indarenze aho twatsi, reka nizere ni Okay. Ndetse man, urayitwara he? Ni iya mukuru wanjye, mushobore. Oya, ndayitwara mu gikapu, ntari bushone bana. Ako nawe jya umuntu w'umutarame man, wowe zana man. Ariko man, nawe urangoye. Oya, sinkugoye man. Ngaho banza ugende untemo basi. Gutemo? Dore ni Nta kintu ufite man. Wewe nzagutamo icyo gihe nyine vuba, ihangane. Ahubwo se aka gakweto koko ubu ngubu, eh? Niko man, iyo ntiwayiza. Oya man, aho waba ungoye, ariko Ntacyo. ni iniga yanjye. Kakuniza, aha, yes. Noneho niko ni ikintu kimundira abantu b'amaji. Noneho uhuze. God have mercy.